ibara warana navuze nti ibi ndabivuga atari guca inkoro cyangwa se ndabivuga nta ry'indimi abantu bagomba kureka kwitiranya ibintu iyo umuntu acinye inkoro iyo abonye umuntu yakoze ikintu donc agira tendance yo guhita yishyira mu kwa nawe ari kuyicinya sinjya nitumya politika kuki mujya kuri platform ya politike murara woga kuri iyo level ko platform ya politike n'igisirikare nta woga buhaba umuntu watekerezaga yuko ndwanya ubutegetsi we from day one yantekereje nabi nk'ejo bundi naguze benzi arangije arandeba ngaho amafaranga yakuye ngo yababa we gupfa kusa ko nibitangira kuba kugira ibibazo bivamo uzababwira yuko njye mba nabirimo ntinya umudamu wanjye nkatinya imana nkanatinya leta ndagushimiye kandi ndagusuhuje wowe ukurikiye ukwezi TV waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga atandukanye hirya no hino by'umwihariko abasanzwe bakunda kandi bakurikira ibiganiro bitandukanye tubagezaho umunsi ku wundi tugiye kuganira na Apotre Mutabazi ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye n'umuntu tumaze kuganira ku ngingo zitandukanye mu kiganiro cyacu giheruka twavuze uburyo yateganyaga kujya gusaba inteko ishinga amategeko yuko Perezida Kagame yagirwa baba wa taifa ngira ngo ndarabari bari bazi yuko ari kwikinira ariko twaje kumenya yuko yageze mu nteko ndetse tubona n'amakuru ahamya ko rwose bakiriye ibaruwa ye urwandiko rwe rusaba ibyo wenda aza kutubwira mu magambo makeya bikubiye mu rwandiko yatanze hanyuma akanatubwira nyuma yuko arugejejeyo bicyakiriwe gute ndabashimiye ku kwezi ntabwo ari ubwa mbere naje cyangwa se nabonetse kenshi rero nk'uko nabivugaga iyo mvuze ikintu kitansaba ubushobozi buzansaba kujya kubushaka akaba ari ubwo mfite nimba ari ukwandika ibitekerezo byandika urupapuro rwandikwaho imashini nandikisha ibyo byose nkumva ndabifite nta kabuza ndabikora rero nasoje icyo nanemereye abanyarwanda yuko nzandikira inteko nyisaba yuko nyakubahwa perezida wa repubulika yagirwa baba wa taifa cyangwa se père de la nation cyangwa se father of the nation bitewe n'ururimi waba ukoresha ngo rero ku munsi w'ejo nibwo nabashije kugerayo ku itariki 15 iyi ni ibaruwa mfite basinyeho itariki 15 ubwo hariho pariroma cyangwa se inteko ishinga amategeko umutwe wa sena nabanjirije ku mutwe w'abadepite bakira urwandiko banteraho reception ndetse ko ntarimo amenyereye bambaza nimba aho umutwe wa sena nashyira ibaruwa nimba mpazi mbabwiye ko ntahazi uwo mu mama kingibiro nanamushimira ko yampaye serivisi nziza aranjyana rwose muri esanseri angeza aho nagomba kuyitanga n'abandi bakorera inzego zitandukanye mujye mutanga rwose iriya niyo nayo mba hari batubwiye cyangwa se nabonye ariyo neza rero kubera ko uri kumbaza uko abantu babyakiriye kandi wenda nawe ushobora kubikubiyemo ibikubiye mu ibaruwa nayo nayivuze ngo reka tubanze ibikubiyemo tutavuga kontenti z'abakomanse ku byo tutavuze bakomanseho ubwo nyine ibaruwa nanatanze ku popular information kuri presidence primatire na perezida wakuru supreme ariko aho ho byari ukumenyesha abo nari nandikiye ni aba babiri cyangwa se ni inteko ishinga amategeko imitwe yombi natangiye ntanga umwirondoro wanjye Mutabazi Kabarira Maurice intara y'amajyarugu Gicumbi email apostle mutabazi gmail.com phone number 0788839513 ndabisoma niba ntabwo bitwara umwanya ibaruwa ni ndende Mutabazi none wajya gusa mubwire content ikintu cye udasomye ntasomye nari ngiye kubishyiraho ariko content n'ubundi zavuye muri uyu mutwe nuba muntu atangiye nibwira inteko ndababwira nti ngewe ubandikiye ndi umunyarwanda ukunda u Rwanda kandi ushima ibyagezweho n'ubuzi twatowe nkomeza nyine mvuga ko nyakubahwa perezida wa repubulika nk'umuyobozi abanyarwanda batanze ubusabe bwabo bakajyana amabaruwa yabo ndetse ari benshi atari uvuga ngo nabahagarariye abandi ahubwo abanyarwanda buri wese ubyiyumvamo akabikora ndetse ingingo y'ijana na rimwe bagasaba ko ihindurwa nyuma y'uko ihindurwa ntabatenguhe ndavuga ngo njye nagize ikindi gitekerezo gisumbuyeho maze kureba ibyo amaze kugeza ku banyarwanda nkora ubushakashatsi cyangwa se
mu bushakashatsi yuri mu bushakashatsi cyase rumwanditse hari ibintu byinshi ugenda ubona biri mu bindi bihugu byahandi none ndavuga nti kumbona ibindi bihugu byahandi byagize aba Father of Nations America kagira abo bita 8 founding fathers nibindi bihugu bitandukanye bikagenda bibagira Kenya ikagira Jomo Kenyatta nka baba wa taifa Tanzania ikagira Mwalimu Julius Nyerere nka baba wa taifa Ghana ikagira Kwame Nkrumah okay ndavuga ni ko hari ibihugu byinshi bifite fathers of nations nibindi wenda bitabafite ariko akaba ari na byinshi bafite ese ababifite ababafite ibihugu bibafite bibamariye iki birusha ikibindi cyangwa se bibasha kugira mu maroki ku gihugu no kubanyagihugu muri rusange bikora gushakashatsa none ndange ndareba ndabase abo bantu batorwaga cyangwa se bashyirwagaho bashingiye kuki nubwo byakozwe mu bihugu byinshi ariko hari igishingirwaho perezida muri demokarasi wo tuzi ko ari uko yatowe okay wenda gutorwa buri gihugu cyaba gifite ibigenwa n'ibyo n'ibishingirwaho kugira ngo ababyujuje ariko se abagizwe ba fathers of nations byashingiye kuki mwitangira nabo nagiye mbiganirizaho ko ndimo mbikora ubushakashatsi bahitaga bahuriza ku kintu cyo kuvuga ngo njye mbona ba fathers of nations cyangwa se baba bataifa ari abantu bayoboye nyuma ya independence bakayobora bwa mbere ariko nitegereje nsanga nko muri Greece cyangwa se mu Bugiriki n'uwo bita Alexander the Great ntabwo yayoboye nyuma ya independence cyangwa se nyuma yo kubona ubwigenge bw'Ubugiriki bita bigaragara yuko iyo ukoze ubushakashatsi ukajya kure cyane ubona ko ahubwo hashingirwaga ku bintu bifatika bidafite aho bihuriye na independence nubwo akenshi bya mu bihugu bimwe na bimwe byahuriranye rero ndandika ngerageza kugaragaza impamvu mu ibaruwa mbona yarakwiye bari bakwiye kwiga ubusabe bwanjye cyangwa se bakanambwira nimba ubusabe butuzuye cyangwa se nimba atari njye bakaba buzana nimba icyo kintu cyabaho wenda bakanyereka bati ubusabe bwawe bwakwiye wenda kwandikwa naba cyangwa se byakwiye gusabwa n'abantu bangana uyu mubare nge nanditse mbereka ko abikwiriye cyangwa se ibyo nabonye abandi bari bujuje we anabirengeje kuri benshi ndangije rero ndavuga ngo nibabona hari kibura mu bazakintume cyangwa se bazangayidinge kugira ngo icyo kintu kigerweho rero uti nyuma yaho se byaje kwakirwa bite ikintu cya mbere nuko mpuze ikiganiro ndumvise ari nk'icya kabiri ko aho nagikoze cya mbere mvuye ku nteko ikiganiro cyakiranywe gukurikirwa cyane ndetse abantu ya nkuru barayizengurutsa mu ma WhatsApp groups ku ma Facebook atandukanye ku ma Instagram do in imbuga nkoranyambaga zose ibi nkuru nakita ko iri gutrendinga mu kurusha izindi muzijyanye na n'igisata cya politike cyangwa se iby'ubuzima bw'igihugu kuri Twitter ariko ho bigeze hari abakunda gukoresha imvugo ivuga ngo muhahiye donc ngo Twitter ya muhahiye si ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ni imvugo nyine yo kugaragaza yuko nta kindi ahagiye hose ari gusanga Twitter bafashe iyo baruwa bayigaragaje kuri Twitter ndetse bakabiganira urabizi kuri Twitter murayi tweetinga ndakandikaho ndakamusubiza icyagaragaye nuko umubare munini waravuga ngo natwe twarabitekereje ahubwo nuko dutanze noneho umubare mutoya ugaragara uvuga uti navuga ngo hagaragaye umubare w'abatari kubyumva ariko umubare utabyumva ikintu cyantanganyije ntabwo watatse kuba president yaba baba wa taifa ahubwo watakinze mutabazi nka persona kandi mu ibaruwa nawe nigeze nsaba ko mutabazi yaba ikintu iki n'iki ugahita ubona yuko urumva nabikubaje ariko hari ibyo nanjye nagiye mbona binagenewe na nibyo wari wavuze nabyo hari komantere abantu bashyiragaho bati Apotre Mutabazi arimo gucinya inkoro icyo kintu abantu benshi barakivuze uretse no mu ibaruwa hari navuze nti ibi ndabivuga atari gucinya inkoro cyangwa se ndabivuga nta ry'indimi abantu bagomba kureka kwitiranya ibintu ikintu cya mbere navuga kuri ibyo ni uko abantu bavuga ibi barimo iyo umuntu acinya inkoro iyo abonye umuntu yakoze ikintu agira tendance yo guhita yishyiramo ko nawe ari kuyicinya uri nk'umusore utereta cyane ukabona umusore uri kumwe n'umukobwa niyo waba waganira business muri wowe biroroshye guhita wishyiramo ko ari kumutereta so rero harimo icyo gice cy'abantu kubera umuco w'abasaritse wo gucinya inkoro
bashobora kuba babona umuntu wese ikintu yakoze hari n'uwigeze kumbwira ati se bamenye mo ni se bande bamenamo atarapiyev nubwo icyana kubwira ko wenda ubwoba mfite sinzi aviyaba kuri iki kintu iyo banarinda nayize ibyibuze buriya akantu numva mfitiye amatsiko si ukumenya abantu kubera ko abavanzemo abandi muri kometi n'abo zo kuri YouTube abarimo n'abari muri diaspora abarimo n'abari muri opposition yaba mu gihugu nawo hanze buryo opposition yo mu gihugu baracwendeka ariko biba biri mu mitima yabo none yageze muri komenti harashya nyine kuko yandika ateditinze ibyo atekereza harimo wenda n'umuntu wakoze genocide uri hanze uwo yageze muri komenti ntabwo yamwanditseho ku nyuguti yanditse ntabwo aba agaragaza uwo ari we ariko ngiye buriya ikintu cyari kindaje ishinga ni ukumenya perezida w'inteko cyangwa se abo mu nteko ari nayo nandikiye barabitekereza yiki bishobotse akaba ari nk'ukuntu namenya amakuru ko sinzi gusa nayamenya aciye habe ukuntu namenya wenda RPF cyane cyane abo hejuru babitekereza yiki avi yabo kuri ibyo noneho nyiri ubwite ndamutse ndi nk'uwa ariko urumva ni ibintu ntagira wakisi so ibyo rero ni ibintu ariko umuntu wenyine ari igihe aca ku ruhande akabaza ngo bamenye mose ubwo nyine avuga ko baba baraguhaye akantu kugira ngo ubikore wenda ubwo ubivuze sinamenya icyo ki ariko nyine ni kwa kundi umuntu avuga ibintu bijyanye n'ibimurimo cyangwa se n'uko wasanzwe akora ibintu umuntu ari umu blocker umu harya tubita ngo iki ba blocker abakomisiyoneri akaba uri kurangira umuntu ikibanza cyangwa sinzu kandi uri kurangira as a friend yahita yumva ko baguhaye ya percentage ya 5% so icyo nakivuga ikindi cya kabiri abantu bagomba kwibaza ndamutse mvuze ko ukoze kuri high voltage ubwo iyo ni haute tension niko twabyitaga mu gifaransa ipoto ya haute tension nkubwiye kuyikozaho wapfa ukanshinja ko ndi umuterabwoba witera abantu ubwoba ko bari gupfa ariko on the other hand byakitwa ko ari ukugutera ubwoba uramutse uyikozaho ntupfa rero iki ngiki tukireye muri esanse mbihuze n'iyo high voltage nimba mvuze ko his excellence akwalifayinga kuba baba wa taifa kandi ko abanyarwanda babifitemo inyungu undi yarangiza akabyita gucinya inkoro tubyoroshye banza upruvinga yuko atabidizavinga niba rero abikwiriye kuba baba wa taifa nkaba nabivuze ibyo bintu byajyana gute byakitwa gucinya inkoro ari n'ukuri at the same time cyangwa se byakitwa gucinya inkoro kandi birimo n'ubusesenguzi bw'ubuhanga na reference ndi kukwereka abantu rero aho ngaho ndi kumva barakibeshyeho cyangwa se byarabaye cya kintu cy'umuco umuntu umwe yavuze ati muri amerika iyo umuntu mwiganya akaba minisita umuntu muri yakomentinze ngo wow ngo congratulations ngo yahawe umwanya ukomeye ubwo ibyo bise nibuka ku cya Claudine nyine comment zabaga ziri aho hirya ariko nyine bakavuga ati muri afurika iyo babonye umuntu yahawe umwanya ahita avuga ngo muri mategeze kugira sheke so ako kandi abantu bakunda kukagira umuntu akabona nanditse ibaruwa agahita azana interiviyu ya mbere ngo nakoze ngo ku bintu byabanye ngo urabyibuka so gabona hari abantu bagira iyi tandanse uvuze ikintu nawe kuza gukomozaho hari abantu baravuga bati buza kotire mutabazi reka tuvuge ko birahari kotire mutabazi yakoraga ibiganiro aza anenga ibintu bitagenda hanyuma nyuma yagize ubwoba hanavuga bati baramuguze haravuga ba ikomante nawe urazibona hanyuma ahitamo kugaragaza yuko ari umuntu mwiza ushyigikiye ubutegetsi uhebonezo ni komantere ngira ngo urabizi ko ubiganiro twagiye dukora hari ibyo wanengaga bakavuga ati kuki waretse kunenga kunenga ngira ngo abantu banyibeshyaho turuka amajyaruguru biragoye ntago ajya ahindura buryo ubundi biragoye so mutabazi ntago yigeze anenga sisiteme nka sisiteme abantu bazabikurikirana bongere banasubize inyuma nta nubwo nigeze nsiba kuvuga ko perezida ari umuyobozi udasanzwe so rero kuba wavuga ngo abantu bari gukorana nawe ku nzego ndetse zo hasi bari kumutobera nibyo namye mvuga ahubwo abantu babyitiriranya n'ibindi nanjye naje kwitegereza icyo gihe nta n'umuntu nta n'ikindi kirareba icyo ari cyo cyose niba nari kuko mbona hari abantu bafite ibyo bari kuvuga ntanemeranya nabyo aho ntaba ntibazanyitiranya nabo mera nk'uwirotiriye abantu bakomeza no kwibaza ngo kuki urimo unonera ariko mba nanga umuntu mfata uko ntari mba nanga umuntu nyine interepreti ibitari byo
nakomeje kubigaragara mu nsobanurane abantu bakambaza se urabona ubuyobozi ko ari abavuga yuko bunaniwe kubabaga bahari aga no byo muri kwitiranya ubuyobozi nta n'ubuyobozi bwiza u Rwanda bwigeze bugira nkuru nabivugaga kuva cyaje cyose aga naba bashinje bya mapping report uribuka ko nabikoreye hano muri office mvuga ngo hari yaba innocent ndetse abantu icyo gihe bakundaga no kwicisha muri kubavugira bamwe kanavuga turi kubavugira ejo bazaguhonda ariko ma no niba mushatse kujya kuri affaires z'igihugu ntaguzana mu bwikunde niba guhonda se umotari yawe na actress bigenda bite cyane cyane yabanje y'umutwe ubwo sibyo nuko hari abantu ubona bari mu kuri platform batamba sinya mu itumya politika ngo kuki mujye kuri platform ya politike muri abahoga kuri yo level ko platform ya politike ni igisirikare nta woga uhaba uko isanyi isanyine ntwamenye cyo kubisaba mungane waryaje mu buntu wamenye gukubisa swat wakora ikosa riri mu rutero nyine ntumenye uko bigenze swat undi yakugambana akagutegaya mitego bakunda kuvuga hari umuntu yize rutero rwenya ati mukanye ugana n'umuntu akakubwira ati bari kuntega imitego ndwanaho ati mukanye ugahura n'undi nawe ari kuvuga ati nawe yayimeze bizu gasanga uyu munsi ayitegereje nawe akayimushibura ariko abantu bashatse bava muri izo muri uwo mujyo kuko ni umujyo w'abantu bari insecure umuntu utizeye ngavuge ngo nda ese ni mutabazi yacinye inkoro arwana n'iki mutabazi ibyo ari byo n'uburemere afite mu gihugu yabugize na mbere y'ukanenga abantu bagira ngo yabugize na mbere y'ukanenga buri iyi uburemere mfite muri iki gihugu nabugize nanditse igitabo cyitwa African Poverty is a Choice nimba n'umujawa none se nimba ibyo umuntu yakifuza kubona bacinyira inkoro narabibonye maze kwandika igitabo cya African Poverty is a Choice nyuma ahubwo nkanakora bya biganiro byaje kugira nk'aho bitumye bamwe bambona uko ntari mu by'ukuri byagombye kwere kuri ya muntu mu mutabazi nta bucinya nkoro bumubamo nta n'ubwo afite n'agahoro kwabyo rero biriya bintu nanengaga twaje nabisobanuye uko twaje kuganira barambwira bati hari ibyo uvuga udafite elema zihagije wewe uzajya uzatwicarane mbere yo kugira icyo unenga ubanze ukitwereke privately tukwereke impamvu icyo utekereza ari uko udafite amakuru ahagije nawe utwereke impamvu wagitekereje gutyo noneho dukore deba iri open kandi iri frank donc itabereretse itarimo gutinya umuntu uko ni nako bikorwa noneho hajyana nk'ibintu bitatu mvuga ni ndabivuye ndabikora ubuvugizi bihinduke nkasohoka nta na kimwe gihinduwe nta na kimwe mbonye ko cyari gikwiye guhinduka ariko nyuma yo kumpa ya makuru runaka ntashobora no kubahera hano impamvu batabaha en public nyine nuko ataraya muri public rero kwishyiramo ko mutabazi yahinduye ese ibyo bintu byose ahubwo ni uko nahinduye uburyo ibintu mbikoramo noneho umuntu watekerezaga yuko ndwanya ubutegetsi we from day one yantekereje nabi from day one so hari icyo wicuza ku byo wagiye utangaza mbere kuko niba uvuga uti byabeshya bamfata nk'uwo ntari we ikintu cya mbere navuga ko nicuje ni ukuvuga ngo kuba ibintu navuze byarakoreshejwe n'abarwanya ubutegetsi kandi igihe ntaburwanya nta nubwo byagombereye gutegereza igihe kirekire ndabyibuka yuko iyo babikoreshaga nabi nazindukaga njya kuvuga ngo ko mbona mwiyitirira ibintu byanjye ko mbona mwihuza nabyo bavuga ku ijwi rya Amerika ngo barantabariza umuntu ntabariza ate ntanamuzi tutaranavuganye so ntabwo nigeze nifuza yuko umuntu yanjyana mu ntambara ze kuko hari ingaruka byakugezeho mu buryo bumwe cyangwa ubundi umukozi w'imana byarabanje gukoresha ibyo watangaje ibyo wavuze mu nyungu cyangwa se mu kwifuza kw'abandi ibyo bifuza bo birabanza umukozi w'imana birabanza bikagabanya ituro wakiraga rikabariki ubwo iyo ni ingaruka ya mbere ariko ku rundi ruhande hari n'abantu baba bagukundaga bakumva bariya bagahita babijyanira hejuru bakagira ngo niko kuri hari n'umuntu wumva bariya bari kugushimagiza akagira ngo ahari ukorana nabo cyangwa se wemeranya nabo ntaze no kukubaza point of view yawe wagahita bitwara ibyo ngibyo rero ni ingaruka ariko nanone abantu bashishoza barabirebye baravuga bati no uyu mugabo mwimitiranya na bariya bandi uyu we ibyo abisobanura neza akagaragaza ko we yemerewe ubutegetsi yemera ibyo byiza byagezeho yemera n'imirongo yabwo ye yaba uko bubaka ubukungu se yaba uko agira gutya ariko noneho akavuga ati hari elema zimwe na zimwe zidakora umurimo unoze so noneho rero ku rundi ruhande tunabona yuko
tuganiriye ukomeza kubikora nubwo utarwanya ubutegetsi ariko ere muri kugenda ukomozaho ababurwanya bashobora kuzikoresha basenye tubona ko ibyo ngibyo bikwiriye ko kuko bikorerwa in private kandi rwo byatanga umusaruro nyawo ibyo nanye mbirebye mbona niko kuri kandi nakundaga no kubisaba mu biganiro by the way nakunda kuvuga umpaye nka kumba nzajyanza nka kubwiriramo ibyo ntekereza bitagiye in public buriya nge wabunshoboye so mu byukuri reka mvuge ngo baranshoboye ariko ku rundi ruhande ikintu cyose cyatuma ari ukuntu bajya bakunda ko ushaka kunenga ubutegetsi urumbanye na nenze umukozi wishe akazi bo bari gushaka kunenga ubutegetsi bagataba ngo na Patrick Mutabazi ngo yabivuze mbese wagira ngo nari nsigaye ndi umunoteri unotifiye ibitekerezo byabo kugira ngo bibe valable muri sosiyete rero icyo kintu ntabwo cyanezezaga na gato ariko bitavuze yuko umuntu ushaka kubihuza ari mukuri rero ibi bisohotse ndagira ngo utangarize ko ubu turi kuvugana ubu ku nteko hashobora ko hageze urundi rwandiko ayo makuru yangezeho nubwo ntaramenya ibyaha y'abantu basapotinga igitekerezo cyawe ni nkaho nakoze hasi nibutsa abanyarwanda ibuye nubwo ngo hari n'uwanyandikira arambwira ati ibyo bintu wanditse ati ni uko wandusha ubutwaro kantanga ati mbimaranye igihe rero ari nayo mpamvu ndi kuvuga ngo mu gihe wenda yaba Donatire mu Kabarisa yaba na nuwa Sena Dr. Augustin sibyo mu gihe bataratumenyesha nk'ababandikiye kandi nimba ari intumwa za rubanda ni natwe turi rubanda twayabandikiye bataratubwira bati wenda mu bicishe muri iyi nzira bitegure kubona amabaruwa menshi ubwo nimba uwo muturage yavuye mu ntara akazana ibaruwa ye hari igihe nyuma y'icyumweru noneho hari abari buzishyire mu ikarito hari n'uwo twaganiriye wazamukanye ibaruwa z'abanyamadini aravuga ati aho ngaho ndaregeye hari ukuntu dukunda gukoresha agaterime kaba ngo kuregera nk'umuduri ariko nyine ni uburyo bwo gutebya aravuga ati aho ngaho nanjye icyo gitekerezo ndemeranya na cyo ijana ku ijana ati ubwo hari igihe umuntu yazongera agahaguruka rero kiriya kintu nakoze cyangwa ibaruwa nanditse ni ubusabe bwanjye buhuye n'ubusabe bwa benshi nuko ari Mutabazi utinyuka kuvuga ibyo atekereza ko abanyarwanda ku rundi ruhande hari ukuntu usanga afite n'ikintu atekereza cyagirira neza igihugu akagira koba ngo se ngo ntibyagira ingaruka ni benshi rwose tumaze kuganira kandi ati ubu nta ngaruka kuko nk'ibi bintu ko ari ubusabe busanzwe ko bashobora no kubikarasa hariya bakavuga bati sans suite uretse ko sans suite yo ntago nayibagiraho inama kuko najya mu mategeko nkareba ngo ibaruwa iyitasubijwe iyi baruwa ya kabiri ni ryari iyo minsi rwose nzayubahiriza aho mbe rwose ubwo butumwa mutanze nshimira ariko na Donatira mu Kabarisa ko yanyandikiye aka message gato nk'aka abayobozi katari karekare kuko nari namwandikiye njya kuzana ibaruwa ndavuga nitwa Mutabazi hari ibaruwa narinzanye ariko rwose muzanshakire n'umwanya tuganire mu ngayidinge wasanga hari ibyo nagakoze cyangwa se ibyo nakujuje kugira ngo usabe bwanjye bugire wuzuze ibisabwa kugira ngo kuko njye nkeneye yuko yigwa mu nteko njye sibyo bitanga aho ndavuga ngo njye ubushakashatsi nakoze ndabona abimerita ariko reka byigweho n'inteko kuko 2005 muri Namibia ni Joma byemejwe na Act de Parlement Act of Parliament uga rero natwe nimba wenda constitution yacu itake parliament atari yabyemeza bikabyakemezwa n'undi rwego nibanyandikire cyangwa se bampamagare cyangwa se bashyire kuri email bavuge bati buriya icyo kintu hano mu Rwanda akurikije ukuntu bikoze wenda cyakemerwa na rwa rwego rutanga imidari okay nkaba ari rwo nandikira cyangwa se bakambwira bati nk'uko kuri perezidansi barambwiye bati wabona kwandikira aba ngaba batwe ni copy pour information ntuzakore follow up hano ko nagezeyo nsanga na babandi barinda gutya bose Apotre Mutabazi nta ko introduce abantu muri force bose Apotre nari mbusi ni introduce njya kuvuga ngo narinje bati eh hari akadose sufite hano bigaragara ko tubanye neza noneho rero barambwiye bati ntuzakore follow up hano buriya bari bazi ngo Mutabazi turamuzi adukubisa ibaruwa yanakora follow up yakadasohoka cyangwa se yo guhozaho ariko byo njye icyo nkeneye ni ikivuga ngo banyandikire cyangwa se bamenyeshe uburyo ubwo aribwo bwose bambwire ngo ntibishoboka
iri hakado cyangwa se iki si cyo gihe ubwo ni iri hakitso nyine ntibishoboka iri hakitso nibishoboka iri hakadomo nibishoboka iri hakitso ubwo bivuze ngo bishobora kuzashoboka imyaka 5 cyangwa 10 iri imbere byose nabyemera cyase bambwira bati wowe ni wewe wereye kubisaba who are you wenda bisabwe n'ishyaka twabyumva ariko ndibuka ko Musa Fazil 2013 yabivuzeho mukama basi nkibivuga nabonye kuri Arabia yajyanye na Musa Fazil bongera kubihagurutsa abantu bamwe barabimbaza ndavuga ntoya ibi bintu rwose ikiganiro twagiye inyungu z'igihugu na Honorable Musa Fazil yabikomoje rwose kuva 2013 ndavuga nayo iki ngiki si cyo kumenya uninde wabizanye ninde uratwara credit oya this is all about the father of the nation his excellency Paul Kagame ntagari bya mutabazi na kama base niyo mwavuga ngo bari biriye himbimwe bigerwaho niyo mwavuga ngo reka tubirekeye mu kama base uretse ko pede y'imbere uko ari ishyaka rifite izindi agenda politike siniyumvisha impamvu bari dondozaga ariko bikarangirira mu kubidondozaho kandi bo bari no mu nteko aho nandikira havuga ni se ntabwo afite ubwo bushobozi bwo guprovoka ko byigwa mu nteko ariko ndavuga nti nta wamenye impamvu yabo nta yinjiramo mutabazi rero kimwe yazanye gisa naho ari kisumbuyeho ariko kitarwanya ibyo abo bakoraga ahubwo kiza kubi kubafata mu maboko ni ukuvuga ngo mutabazi ntago ari ku munwa nubwo nawe ufite ntago ari kubivuga mu ngiro ahubwo ni uvuga ngo ni ibikorwa ni ukwandika bambwira bati inyandiko irabura iki nkajya kugishaka bambwira bati buriya ibi byagira ireme ari uko wenda miliyoni 3 z'abanyarwanda zisinye nkambara inkweto zitanu njye nkamanuka ibishanga nkazamuka imisozi izo ndumva icyo bazambwira cyose mu gihe cyose bambwiye ko batavuze ngo ntibishoboka iri akadomo cyangwa iri hakitso bakambwira ati gusa wenda protokole na procedure bigomba gucamo ntagare yubahirijwe niteguye kuyubahiriza kuko njye ndifuza ko 2022 yarangira His Excellency Paul Kagame Father of the Nation officially kandi bakamfasha mu gihe cyo kubyemeza tugakora ceremony imeze nk'uko iyo ya inauguration ya president cyangwa se kuriya muri Tanzania ku celebrating ubwigenge bw'imyaka 33 babarabikoze abikaba ibintu bitari ibintu bito bito kandi nibi bibintu bya theory kubera ko bishobora no kwemezwa ariko bigahinduka nkaho bigizwe theory ariko kubera ko nasobanuye mu ibaruwa abanyarwanda ntabwo bunguka kuko bimugize by'amagambo ko ari byo kumugira by'amagambo yabigizwe kera nese n'igihe wamise muzeye wacu abari kumurikira abantu bose mwese mwakojeje mu muzeye wacu ubu namwe amabaruwa ya nyina akabaye nyabona kubera ko ntabwo nabafatiyeho igikoresho runaka ngo mbategeke ngo mumwite gutyo abantu basinye ku ngingo ijana n'imwe mukabyara buriye kuyisinyaho ntabwo mwabyujuje neza buriya muzaba mubyujuje neza nimuna kuza zambaraga tugasaba yuko baba wa taifa abantu maze kwakira barenga igihumbi uvuze ngo ugiye kwakira muri media bose uretse ko hari uburyo nashyizeho nakoze otokora z'amamodoka nzashyira kuyanjye kuko na pushing yindi ni kuri budget yanjye ni ku mufuka wanjye ni ugushyira kuri otokora ku modoka yanjye ubikunze nkamubwira nti dore kopi igera nawe mpimishe otokora nk'ebyiri cyangwa se mfite eshanu reka nguhe nk'ebyiri nkoresha ama t-shirt ubwo nyine ndi gufasha inzego kugira ngo nizibona ntabyemererwa zintangira hakiri kare mutabazi nta kintu avuga ngo kirangirire mu kukivuga hari akantu nakoze kaka design kuri mashine yanjye nubwo ntari umudesigner abantu bari kukansaba uruhuri nanjye kame nshyire kuri status mushyire ku ma Facebook mushyire ku ma Instagram ahashoboka hose na Twitter buriya barambwira ati biri kugira byazengurutse ko ati Twitter nayigira sinyikoresha cyane wenda afite impamvu zanjye zo kutayikoresha cyane mbona bareganiraho cyane sinkunda umugabo uregana wanareganye waza kuri YouTube ugatwika ukavuga ati njye ndabivuze mvuze isaha yose ndasobanuye Twitter ni uturongo dutanu mba mbona hari umuntu wabigwamo ariko abayikoresha bakomeze bayikoreshe nuko njye nabonye ba ntabashije wenda ibi byumvikanye ariko nuko nk'uko bikoze muri media ndakomeje ntabwo bizarangira hariya ntegereje wenda ya minsi iteganywa yo kuba nasubizwa n'inteko kandi ndahari kugira ngo nimba ari n'umuntu n'ibitekerezo biba ngo
ubusabe bwarushaho kugira ireme bunyujijwe aha gusa icyo nzi nuko abanyarwanda babinyotewe cyangwa babishaka barenze miliyoni eshanu icyo cyo ndakize gusa nuko babicicikanye mu mitima yabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi noneho abakunda ahubwo kuvuga bakaba ari babandi babirwanya wese babikirititse se n'ibindi n'ibindi ariko ndahari kuko nimba mwaho ndashaka ko 2022 byakemezwa nta nubwo 2023 turayinjira na 2022 turayinjiramo mfite igihe kirambuye cyo guhirimbanira cyangwa se kwihiringa kuri iyi dosiye kugeza nyigije kadomo kanyu so wenda byumvikanye ariko tugarutse gatoya kuri ku ngaruka wenda ibintu tugenda tuvuga cyangwa se ibintu bitangaza bigira bigeze kubivuga uti byarakomeye mu rugo kandi iyo ugeze uvuga yuko muri gurupe wabagamo y'umuryango wagiye ukubona ko abantu bakuriye remove cyangwa abandi bakagenda bavamo yose birasubizwamo ndacyari removed so mu muryango mu rugo ibitekerezo nk'ibi muri abanyarwanda benshi kugira ibitekerezo utanga bijyanye na uhagaze mu bijyanye na politiki cyangwa se ukubona ubuyobozi bituma benshi bigirayo kuri wowe bihagaze gute sinere ku mugore nta nubwo nshobora duhereye ku mudamu yagiye asa n'ugaruka nyine asa n'ubyakira avuga ati umugabo ntunze nuko umutunze gusa n'igihe mba ntashye ngo mbarambwiye wenda nk'urugero nk'ejo bundi naguze benzi arangije arandeba ngaho amafaranga yakwehe ngo yebaba we ngo upfa kusa ko nibitangira kuba kugira ibibazo bivamo uzababwira yuko njye mba ntabirimo nkabaze hari icyo ubona cy'icyaha mba ndimo hari abantu bagize ako kantu muri bo ko kuvuga ngo reka mbijye kure ntawamenya da n'icyitwa Karekizi akavuga ati ntawamenya mwa ibi bintu hari igihe bijya bihinduka abantu bikabagwa nabi so mu by'ukuri ntabwo namuvera hari umuntu witinya ni nk'uko wenda hari umuntu utinya gutwara imodoka umuntu utinya gutwara imodoka ntabwo njya nitwara njya mu ntara ntwarwa n'umushoferi abantu bakambara se kubera cyangwa nyine n'uko bimeze ntabwo njye nzitwara I'm not a driver nzayashaka yo kwishyura driver rwose mu yo ndwana nawe nari ndwane nawe nk'uko nawe urwana nk'uko turwana n'andi wenda ya nyir'inzu cyangwa nayo ibindi byose ariko akaba n'undi uvuga ati ahubwo nta n'uwantwara njye ngomba kwitwara hari abantu rero batinya isi ya politike pe bakayitinya nk'uko so nk'uko ari abantu batinya igisirikare na force zose zishoboka uretse ko nanjye aho ngaho manza ndimo haka n'abandi bantu ahubwo avuga ati ntabaye muri force ibindi byarorera so akavuga ati ninshaka ntagira ranka cyanyigira ariko so mu by'ukuri ntago aho ngaho njya mbere umudamu ariko uyu munsi atangiye kuba comfortable nabyo wenda bijyanye na style nahinduye aba byinshi mbikora ni private noneho bikamutera gutuza akavuga ati kuko ntakikumva uvuga ibivuga ngo kino ntikigenda na kiriya ntikigenda buriya ahwi wasanga bitazagira gusa ku rundi ruhande rwo nanabimuvugira bintumye ababishinzwe madamu ntago ababirimo ngo yaramumye ngo nzavuge ngo rwose pe umubare ku gatwe ka mutabazi byagira ingaruka izo ari zose ubu tumwe ndabimutangiye ibyivangamutungo aho ntibizazemo ibyivangamutungo ntibizaze mu byo ibyo yigira byose ari ibigurisha umutungo wagenda ariko yavugaga gusa ku zindi ngaruka zitandukanye ariko numva ko nta n'ibihari ni uko gusa aba yivugira gutyo nka wa muntu nyine ufite kwa kunateko kugira donko domene runaka atinya ku rwego rwo hejuru kandi ibyo bibaho n'utwumva arabizi ko ari nawe hari ibindi atinya wenda nimba adatinya politiki afite ibindi atinya rero nk'uko hari umuntu wigeze kunyumva mvuze nkomoje kuri rukokoma atarakumerera nabi ni njye ntinya abantu batatu ntabwo nzagereka rukokoma ntinya umudamu wanjye nkatinya imana nkanatinya leta ubu nzagira imbaraga zitinya FPR ntigire n'izitinya rukokoma ntabwo izo nazibona azihangana ubwo nyine buri wese agira ibyo atinya umuryango mugari muzehe ubona ko nawe agenda igishyika n'igihunga gisa n'ikigabanyuka kuko nyine rega ibyo nakoraga ni public nsigaye nkorera ni private nibyo byateraga abantu ubwoba so nshimira n'ubuyobozi ko ubwo bwari buzi kubisesengura neza ntimunkekere ibyo ntari cyane ko bwo bufite n'andi makuru aba bandi babakekera ku ruhande baba badafite
kandi bafite niyo mboni cyangwa se niyo nubwo bwonko bubisesengurira kuri level abandi batasesenguriyeho ariko ku rundi ruhande none se bundi wa mungana munaretse kuvugisha ari kintu namaze kubona umuntu kwa kanimero ajya kwandika mugasanga yifite mu maze kubona ku bantu benshi cyane abantu bo mu nzego bigaragara ngo abantu bafashe nimero ya mutabazi mu nzego ariko agatinya kohereza message none nimba muvuga ko madame atinye mwe ko mwabitinye benshi kandi munakomeye atinya kumwandikira message agatinya kumwandikira WhatsApp ratana no kugira inama ubiretse uzabikore cyakugira igihe uzabikore so mu byukuri sinkunda ko umuntu yedisposa kuri danger ati atemeranya nayo kuko indiende bibyaye amahari hakora imbaraga z'imbere mu mutima zo kuvuga ngo nakoze icyo nemeranya nacyo nimba ari ikintu kibaho kibi nukugera mu kaga kavuga ngo muze nabikoreye ikimwe ibaze ibyo bintu so mu byukuri hari ikintu ntekereza ko gikomeza umusirikare yarashwe nubwo ntaba umusirikare ntekereza ko ariko avuga ati ibyo narwandaga nemeranyaga nabyo byaba ari akaga gakomeye avuga ati barinzanyemo we sinanabishakaga we urumva ibyo bintu byaba ari ikibazo gikomeye ikintu none se nk'urugero umuntu yifitiye umutuku ku rutugu akabona uvuze ahatera kamuri moving cyangwa se reka nkuri moving muri telefone yanjye we never know ataruka kwanze wenda atanyuka ukabona ibyo uri kureba birimo ikibazo akabona ati oh yeah ntawamenya iri fo dute de tu wasanga uvuze uyu munsi ejo uzavuga ibindi reka nitandukanye nawe haki kuko nabonye so wegereye iyi mirongo runaka ariko hari ukwegera imirongo runaka udateganya kuyirenga kuko nawe ubwawe ubaha iyo mirongo mu by'ukuri ndahamya ko igihe cyabyo bazagaruka icya kabiri ukuntu nteye mutabazi buriya ubu namfashije iyo nyimye imitura ubu ndinze imisuzi buriya nanakugurira rimwe so mu magambo make ukuntu nteye uko abantu bagenda kuri njyewe biramfasha kuko sinkunda abantu benshi baza cyane cyane ko hari n'abaza kubera ariko nubwo nje kuguhindura mutabazi kumuhindura biragoye reka dusoreze aha ngaha Apotre Mutabazi ngushimire kuba witabiye ikiganiro cyacu ndetse ngushimire n'ibyo wadusangije ubwo n'abandi baraduha ibitekerezo ndetse n'inyunganizi murabizi ko Kwezi TV duha umwanya abantu kugira ngo baduhe ibitekerezo ariko n'ugize igitekerezo kuko twakiriye nawe ushobora kuza tukakwakira ukagira nawe kutubwira ubyumva twebwe twemera freedom of expression gutanga ibitekerezo utibasirana tashyiramo kwandagazanya n'ibindi bigaragara yuko nyine bitarimo indangagaciro za kimuntu reka rero ngushimire nkwifurize kugira ibihe byiza nashimire abadukurikiye ndetse n'abaza kuduha ibitekerezo bitandukanye muri iki kiganiro cyacu ibihe byiza nawe ubutaha